Nkwibarize, ese wari uzi ko inshuti nziza ari ububiko bw'ibyishimo? Njyewe rero uko iminsi igenda ihita, uko ibihe bihita, ngenda ndushaho gusobanukirwa neza yuko inshuti nziza ari ububiko bw'ibyishimo. None se wigeze ugira abantu mu buzima bwawe ukumva ushima Imana ku bwabo, ukumva uranezerewe, ukumva utewe ishema nabo? Wigeze ugira inshuti zikakubera inshuti, zikakubera inkoramutima, ukumva ubuzima ni bwiza kuko ubafite? Ukumva wishimiye kubaho kubera abari mu buzima bwawe? Ese byakubayeho? Ese izo nshuti urazifite? Izo nkoramutima? Njye ndi umunyamugisha. Njyewe rero izo nshuti ndazifite, izo nkoramutima zanjye ndazifite. Nitwa Natasha. Nagize umugisha ukomeye wifuzwa na benshi wo kugira inkoramutima kandi nziza z'umumaro. Mfite inkoramutima. Mu by'ukuri iri jambo riraremereye ndetse cyane, niyo mpamvu njyewe atari buri wese ndiha. Inshuti zanjye bakundwa, ese nzabitura iki? Ese ababyeyi babibarutse bo nzabitura iki? Igihe cyose numva mbuze icyo mbavugaho, kuko muri umugisha ukomeye Imana yampaye. Sinshidikanya ko ubuzima buba butarindyoheye iyo ntabagira. Ni mu gihe cyose mumbwira amagambo meza. Amasengesho yanyu kuri njye ni menshi cyane. Igihe cyose muba muri mu ruhande rwanjye, muranshyigikira, mumba hafi, nta na kimwe nigeze mbona mbafite. Ese koko nzabitura iki? Ko umutima wanjye uhora umbaza iki kibazo, nzabitura iki? Ko mwankunze ntacyo mugendeyeho, koko nzabitura iki? Mwarakoze kunkunda, mwarakoze ku rukundo rwanyu rungana isi kuri njye. Mbuze icyo mvuga, amarira azinze mu maso, nibutse umurava wanyu, gushyira hamwe, ubugwaneza bwanyu, urukundo rwanyu. None imyaka irashize, imyaka 2 irashize muri nkoramutima zanjye. Nimwe nageragaho mbabaye nkanezerwa, amagambo yanyu meza mpora n'inyota yo kuyumva. Ese mbakunde nte? Mbakunde nte nkoramutima zanjye? Ibyo nabasoromyeho mu myaka 2 ishize, imyaka 2 itambutse turi kumwe, ni byinshi cyane. Ese nzabitura iki? Muri beza kuri njye, ntabwo mfite uko nabasobanura. Basi yaba byashobokaga nkarema inyajwi nshya n'ingombajwi nshya, ubundi nkakora interuro yahariwe inkoramutima family, akaba ari mwe mwenyine muyumva, akaba aribwo bwa mbere muyumvishe mu matwi yanyu. Ese nzabitura iki? Gusa Imana niyo nshuti, kuko yampaye umugisha. Niba hari ibihe byiza nagize mu buzima bwanjye, ni igihe nari kumwe namwe. Simbabeshye, ntabwo nabasha kwiyumanganya ndi kumwe namwe. Niyo nabigerageza mu maso hantu amazi, amarangamutima yanjye kuri mwe ni menshi. Iyo mbagezeho mera nk'uwuzuye umwuka wera, mba numva nahanura, mba numva mfite imbaraga zaterura umusozi zikawuvana zikawunaga iriya. Ese nzabitura iki, ko numva ntiyizi mutaraza mu buzima bwanjye? Nzihanganira ibihombo byose nagira muri ubu buzima igihe nkiriho, ariko ntabwo nabasha kwihanganira kubahomba. Ntabwo umutima wanjye wabyakira. Mwarakoze kunkunda, mwarakoze kumba hafi. Ntabwo mfite icyo nababwira byibura ngo gishimangire urukundo mbakunda. Muri beza kuri njye, igihe cyose numva nahorana namwe. Ndanezerewe ku bwanyu, umutima wanjye urishimye, kandi nshimye n'Imana cyane ku myaka 2 itambutse turi kumwe. Nabasoromyeho byinshi kandi byiza bizambera akabando nzicumba muri ubu buzima. Annette, Apolline, Diane, Nadia, ese nzabitura iki bakobwa beza? Shanita, Charlotte, Denise, Diane, nzabitura iki ko mwankunze urukundo nanjye ubwanjye ntekerezaho nkumva umutima wanjye uranezerewe. Divine, Emma, Fabrice, Grace, Janvier, nzabitura iki ko umutima wanjye uhora umbaza iki kibazo ati nzitura iki abakobwa beza n'abadamu beza nkunze urukundo rwabo rwose bakaruma. Kate, Keza, Liz, Claire, Precieuse, mbakunde nte, mbakunde nte. Alivera, Candide, Anti, Baby, Esther, ese nzabitura iki? Fanny, Mercy, Finn, Naomi, Muhoza, nzabitura iki ko numva umutima wanjye usazwe n'ibyishimo kubwo kubagira mu buzima bwanjye? Jackie, Anita, Gift, ese mbakunde nte? Muri beza, mwarakoze kuvuka, mwarakoze kunkunda, mwarakoze kumbera inkoramutima nziza. Munyemerere nkomeze mbasoromeho urukundo mufite, ubumuntu, ubugwaneza, gushyira hamwe, kuzuzanya ndetse n'ibindi byinshi byiza bibaranga. Ndabakunda cyane kandi igihe nkiriho ntabwo nzabura urukundo rwo kubakunda. Ndabakunda cyane, ndabakunda, ndabakunda buri munsi, buri munota na buri saha ndetse na buri segonda. Ndabakunda cyane kandi ndabakunda.